Impanuka wa 3 n'igice abiri mu murenge wa Kamembe akagari ka Kamashangi umudugudu wa Kadasomwa aho umunyegare witwa Muhire Pacifique imyaka 18 yavaga ku cyapa ajya ku rusizi rwa mbere apakiye amata yaratwaye amata utubido 24 ku igare ageze mu Kadasomwa agonga moto yari iri imbere ye ni ukuvuga ngo yayigonze ayiturutse inyuma yari itwawe rero n'uwitwa Vianney wiringiye Imana w'imyaka 34 mugenzi yari ahetse witwa Theophile wari utwaye moto rero yaguye akubita kuri borune akubise za borune zo ku muhanda ahita apfa uwo yari atwaye akomeretse byoroheje n'umunyegare yakomeretse byoroheje ariko nyine uwo nguwo kubera ko yaguye kuri borune ku muhanda ahise yitaba Imana. Impanuka yatewe no kutaringaniza umuvuduko ku munyegare umurambo wahise ujyanwa ku bitaro bya Gihundwe kugira ngo ukorerwe ubutumbuzi birumvikana n'abakomeretse bahise bajya kwivuza ariko uwari utwaye igare yafashwe ubu ngubu yajyanywe kuri sitasiyo ya Kamembe. We ntabwo yakomeretse cyane se ngo abe yavurwa mbere bijye yajyanwa kuri sitasiyo ya Kamembe? Nta kibazo yagize rwose uretse ahantu bigaragara ko yakobotse ni ugukoboka gusa bya bindi ariko bitagize bitangiza kwa kundi nyine ushaka akaboko kagakobokaho nta kibazo yagize ubwo moto igare nabyo byajyanywe kuri polisi cyane cyane abantu batwara amagare icyo tubabwira tubasaba ni ukuringaniza umuvuduko tumaze n'igihe tubagira inama ko mu gihe igare ripakiye byaba byiza cyane cyane nko mu mujyi bagiye baricunga kugira ngo bagende baritwaye barigendaho ariko no mu gihe aca no mu yindi mihanda birasaba ko bagendera ku muvuduko uringaniye mu rwego rwo kwirinda impanuka. N'abaturage b'umurenge wa Kanzenza w'akarere ka Rubavu batabaza umuryango wa Ntawiga n'abagotoneste ngo uri gusembera nyuma y'ubuyobozi musabye ko yatangira kubaka akazafashwa guhabwa amabati ngo reka gategereza amasagahera mu kirere. Nakomeje gutegereza rero ko nanjye nasakarirwa mbona basakariye abandi ngindi banza karira ubwo nibwagiraga ndaja ku karere ati none mwangwa no mukandabara kw'inzu nari nyigejeje mu gishitsi maze no kuyimanika imvura ikaba ari nyinshi inzu ndirarindimuka nibwo bamubwiye ati wetegereza igisubizo usubire ku murenge ugende turabahamagara baragusubira kubwira uburyo byifashe. Ageze ku murenge ati twe nta kindi twagukorera n'ubundi genda uje ku yo bari wagiye bagira icyo bagufasha. Nibo bari mu rutonde mu bantu bazubakirwa amazu mu mudugudu runaka niyo niyo ubuyobozi buza kubabwira ko ibibanza byashize bwo babyo baguye leta yaguze ahubwo bashaka ibibanza bamara kubishaka mu bushobozi bw'ikibanza bakubaka bakerekana igitangire aricyo gitsitsi barangiza leta ikabaha amabati ikabasakarira. Uwo nawe uhiga n'abagahutinisita akomeza avuga ko ngo nyuma y'ubuyobozi umusezeranije guhabwa amabati ngo ariko nayo yahabwe yahisemo gusakaza amahema ngo ariko ubuyobozi bw'umudugudu bukaza kuyakuraho bumubwira ko ibyo yakoze bihabanyije n'amategeko ibishimangirwa n'abaturanyi be bavuga ko ngo bangikijwe n'abana b'icumi bari kunyagirirwa muri iyi nzu. Ubu watutabwira se ejo abana bose banyagiwe biragosha udufuka nawe ukubona umufuka ntago ari umutaka ndavuga nti ariko mana aba bana koko imana yawe kuri icyo ikora ndi nkubu ya mushitingi iyo batayaje hano abantu barangije baba biragoshe nuko ndaza ndavuga ati wenda uwo muri amubyara atakamba natwe twese turatakamba mwagamuha wenda akafite utwana duto twinshi imvura nibwo kwara twarogosa mu nzu kwatarongera kuyamanika baranga bati yasuzuguye kuba twarivanyeho akongera akabishiraho nagasuzugura dusuzuguye reka tuyajane imvura iri kugwa ikatunyagira ndabundi bushobozi dufite kuko ihema nyine bararitwaye iratunyagira kugeza ihise ko turi kurara duhagaze imvura yagwa ikatunyagirira mu nzu nuko ndakundi twabigenjeje icyo turi gusaba ubufasha ngo wenda hari bagire uko batugwanaho cyangwa se mutwunganire mu bibazo dufite muduhere mutubere ubuvugizi. Itangazamakuru riganira na Ishimwe Pacifique umuyobozi w'akarere ka Rubavu wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage yarisubije muri aya magambo agira ati amabati ntabwo ku muturage umwe babiri batatu mu karere ntabwo kiba ari ikibazo gikomeye ku buryo tutayabona ahubwo ubwo wenda biba bitanyujijwe mu nzira byakagombye kunyuramo kuko akagari ntigatanga amabati umudugudu ntutanga amabati
yewe n'umurenge akenshi biba ari byaturutse ku karere mu bafatanyabikorwa batandukanye haba yo kumobiliza ariko n'ingengo y'imari iba yateganijwe nkaba na kwizeza ko umuturage we ikibazo cy'amabati cyo twahita tugikemura. Imwe mu nkingi eshatu Leta y'u Rwanda yubakiyeho muri politiki yayo ni imibereho myiza y'abaturage mu gushyiramo ibikorwa mugambi guverinoma y'u Rwanda yubakira abatishoboye ikabafasha no kubona inkunga zitandukanye zigamije kubafasha kwikura mu bukene. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Ni kuri uyu wa mbere nibwo Kigali mu Rwanda hatangiye inama mpuzamahanga ihuza abaforomo n'ababyaza baturutse mu bihugu bya Afurika bivuga ururimi rw'Icyongereza. Uhagarariye urugaga rw'abaforomo n'ababyaza mu Rwanda RNM uyu ariyo Gitemba Garandre akabagize icyo avuga ku cyo biteze kuri iyi nama. Biragaragara ko umugabane wa Afurika ubwawo ufite abaturage bagera kuri 17% mu baturage bose batuye isi, ariko iyo ugiye kureba nk'umubare w'abaforomo dufite n'abaforomokazi nta nubwo ugera kuri 3% w'abaforomo bose n'abaforomokazi bari ku isi. Urumva icya mbere cyo kimwe cy'ubukene bw'abaforomo n'abaforomokazi batuvuga mu Rwanda muri Afurika hose kirahari. Igisubizo cya mbere ntange nk'urugero nk'ubu turiho turavuga Ubwongereza, Canada, Amerika bariho badutwarira abaforomo muri Afurika benshi cyane. Nk'ubu ngubu twariho tuganira ati kuki tutaganya n'abayobozi b'ibihugu byacu bahaganira n'ibyo bihugu bidutwarira abaforomo kugira ngo byibuze byongere investment muri education yabo, ko Afurika ifite urubyiruko rwinshi cyane. Ni nayo kontinenti ifite urubyiruko rwinshi ku isi, bavuga ko Afurika ari young continent. Dufite human resources ariko dukeneye abo bantu kuba sikirize kuba bushobozi, kandi ibyo bihugu batwara bifite amafaranga bifite funding bishobora kuba byadufasha gutraining abaforomo benshi noneho nabo, kuko ntabwo tuzigera duhagarika human movement, abantu movement z'abantu ntabwo wazihagarika, ariko at least abagenda duproduce benshi. Nuko nkuko duho dutekereza, ariko icyo ni kimwe muri byo. Cya kabiri nabyo ni ukureba kuri policies zijyanye na development y'umwuga wacu mu bihugu byacu, cyane cyane ubona harimo akantu ka investment n'ibihugu byacu ubwabyo investment muri iyi mwuga usanga ikiri nto cyane. Turiho turarebera hamwe rero ku bihugu byabashije kugera ku ntego nziza ya investment muri profession ya nursing, ku buryo natwe twabyigiraho mu gukora ubuvugizi kuri za leta duturukamo. Howard Cotton ni umuyobozi w'urugaga rw'abaforomo n'ababyaza ku isi, akaba yagize icyo agaruka ku cyo biteze kuri iyi nama iri kubera i Kigali mu Rwanda. The first thing that all governments need to do is to educate more nurses. It's a fantastic profession. There are many opportunities to grow and develop, and it's a job in which every day. Mbere na mbere ni iby'ingenzi kuba leta yahora yigisha ndetse yongera abaforomo n'ababyaza. Hari amahirwe menshi yo guhora mwaguka muri iki gice. Leta inarema amahirwe yo kubona akazi ku bakora muri uyu mwuga. Dukeneye guhora twigisha abaforomo bafasha gukiza ubuzima bwa benshi mu gihe baba barahuguwe. Tubakeneye ko bakora muri iki gice cy'ubuzima bagakora muri sisteme ariho banabona ndetse n'imishahara ibagenerwa. Ni mu gihe iyi nama izamara iminsi itanu hareberwa hamwe bimwe mu bibazo abaforomo n'ababyaza bagenda bahura nabyo ndetse n'uko byakagombye kuba byakemuka. Remi Ngabo Nziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali. Urabona abaturage bo bashoye ihene abazanye inka kwabera igikomera, ntabwo bashobora ko nabo biherera, badutera mu ngo rwose baduteza umwanda. Abaturiye inkengero y'isoko rya Rutare mu murenge wa Rutare wo mu karere ka Gicumbi mu ntara y'Amajyaruguru y'u Rwanda ibi bitangaje nyuma yaho abari mu isoko baburaho biherera kubera ko ubwiherero bw'iri soko butagifite ubushobozi bwo kwakira abashaka kwikenana n'imibiri yabo, bituma bagana mu baturiye iri soko bigaragara nk'imbogamizi kuri bo. Ubwiherero burashaje ntabwo bujyanye n'igihe, kubera yuko urareba burashaje na nzugi ziriho. Ni ukudukorera ubuvugizi bakaba batwubakira toilette zijyanye n'igihe, kuko amasoko menshi ateye imbere ubona ko bafite ubwiherero bugaragara. Nahangaho ku isoko ry'amatungo urabona abaturage bo bashoye ihene abazanye inka kwabera igikomera, ntabwo bashobora ko nabo biherera, badutera mu ngo rwose baduteza umwanda. Umurenge wacu ahana imbibi n'umurenge wa Gasange, umurenge wa Rwamiko. Mu murenge wa Rwamiko turimo hagati twebwe, ugereranyije muri rusange isoko ryaremye ku wa gatandatu nibwo abari abaturage benshi nk'ibihumbi nka bitanu, cyane ko iyi soko ryabaye abantu benshi babuzamo. Abenshi ntabwo bita kuri sekirite y'ubwiherero cyangwa se ngo bite ku isoko yaho,
nekereza ko n'ubwiherero bwaba bumeze neza bigatuma ubwiherero bubasha gufungwa cyane njya mbona I Kigali njya nkunda kugendayo iyo ubwiherero bwabo bari umugenzi agashaka kubujyamo biba ngombwa yuko hari amafaranga payinga mu buryo bwo kugira ngo na babandi babukoraho yego niyo soko ibashe gukorwa natwe rero nekereza ko bibaye bimeze gutyo ubwiherero bwazajya bujya sekirite niyo soko ikabasha gukorwa bitewe n'ikivamo cyangwa se bitewe na gahunda baritangiye nubwo ngutakwimana umusarane kuje kugana bakomeza bagaragaza ko umwanda bakurizamo bakuramo indwara zitandukanye yego cyane ko nk'ubwiherero reba hano ntago umugore yajyamo ngo yihengeke byanze bikunze ni ku gasozi ubwo rero bivuze yuko byaba byiza ko ubwo bwiherero bukorwa neza hanyuma n'uwo mu mama washatse kubujyamo akabujyamo ameze neza nta kibazo mbese afite umutekano yumva ko nawe atekanye aho yaba ari hose bigatuma rero bimugenda cyane neza imbogamizi ziba zihari abaturage iyo bari mu isoko bakabura ahantu biherera baratera mu rugo nimba umuturage yaje ari mu isoko isoko rikaba ritujije ibyangombwa akaza mu rugo kunira toilette arasiganye iki toilette ayiteza umwanda ndetse naho nubwo bataza mu ngo zacu inkengero ku ruhande ugenda usanga hari imyanda nta suku ihari ku buryo byaduteza indwara abana baraho ngaho ese abahakorera ibyo kurya bihari niba batabipfundikiye nabwo bijyamo ayo masazi rwose nibatubabarire bubake toilette zijyanye n'igihe kuko baduteza umwanda kuri izi mbogamizi abaturage bagaragaza ku murongo wa telefone twavuganye na irankije byemfendu wayo umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rutare havuga ko bagiye gukurikirana rwiyemezamirimo ushinzwe ibikorwa by'isuku muri iri soko ngubwiherero bwe bwabasha gusanwa ari kampani gifite icumbisho kwanga muri iri soko n'ishingwa ubwiherero uje twakora uko njya kureba uko imikorere hari n'ibiba bizinoze abari mu cyatwe tukagikosora ajyanye n'abaturage bahura n'abantu baza babagana kiriya bwa byiswe amakuru haba byiswe amakuru ndetse ibyo twakora ni ukureba iyo kampani yagicuruzi kwaba ko yari ikibazo kimwe mu mikorere yayo turasaba ko tubona kampani igahita yihutira gukemura ibintu idakora mu buryo bunoze ubutumwa nagenda ryo ariko ikibazo cy'ubwiherero nuko ugiye kubikurikirana dufatanyije na kampani yacu icumbikiye kwa ngaho mu isoko ikigaragaje mu murongo ubwiherero bwakoreshwaga n'abaturiye iri soko abarirema n'abajyaga gushaka kandi kazi gafitanye isano n'ubucuruzi bari hagati y'abaturage 1,500 gusana ubwiherero bikazaba hari nko gukemura iki kibazo mu buryo burambye Jean-Vie Kamanzi, BTN TV, mu karere ka Gicumbi, mu ntara y'Amajyaruguru y'u Rwanda.